Iyo uganiriye namwe mu babyeyi bo mu karere ka Gisagara bakugaragariza agahinda gakomeje kubashengura bitewe n'uko ngabangavu babo bari kurarurwa n'abagabo akenshi babashukisha telefoni zigezweho smartphones. Aba babyeyi bavuga ko ibi biri mu biri gutuma abangavu baterwa inda abandi ngo bakivana mu mashuri bakiri bato. Abaganiriye na Radio TVT na mu murenge wa Mugombwa umwe mu bigize akarere ka Gisagara mu ntoki nk'ahehe abakobwa bicaranye n'abahungu mu ishyamba barambije urumva ubwo gutaha kwabo bari mu kiganiro nyine bumva nyine indirimbo zo muri za telefoni iki urumva bagacyurwa nijoro nta nkwi bazanye mu rugo nta mazi bazaniye ababyeyi bakabona ijoro samo ukabona mu mukobwa ukabona akingura urujya rukusunikisha umugeri naho ubundi rero muri ibyo ngibyo ni ikintu abakobwa kugeza ku basore kugeza iki bahagurukiye nyine iyo umuntu arebye abona ariho uburumbo bw'urubyiruko rw'uyu munsi buri guturuka kuko ubu mufite mu rugo ukibwira ko ntaho yabungiye ntaho yahuriye n'abo basore ariko ntumenya nyine bahurira kuri telefone ntumenya aho umwana yapfiriye n'amafilimi atandukanye bagenda babona kuri ayo matelefone ibyo nabyo bifite uruhare mu kubatera ubwo burumbo kirahangayikishije kuko ubonabona aba urubyiruko rw'uyu munsi rukabije gutwara inda abana b'abakobwa bakiri bato ni nk'icyorezo uroye ubuyobozi bw'akarere ka Gisagara buvuga ko mu guhangana n'iki kibazo ngo hari gukorwa ibiganiro mu miryango hagamijwe guhuza abana n'ababyeyi kuko ngo akenshi usanga hari bamwe mu bana bigize indakoreka biturutse ku babyeyi birengagiza inshingano zabo zo kwita no gukurikirana uburere bw'abo babyaye ku murongo wa telefone Dusabe Denise umuyobozi w'akarere ka Gisagara wungirije ushinzwe imibereho myiza y'abaturage yasabye abangavu kutararikira ibyo bashukishwa n'ababangiriza ubuzima ahubwo ngo bagakomera ku busugi bwabo ubutumwa twagenera abaturage ariko cyane cyane urubyiruko abangavu no gukomera ku busugi bwabo bakanatekereza kuri ejo heza habo ndetse bakanigira ku bandi ingaruka nyinshi umwana utwaye inda imburagihe ahura nazo bagatekereza yuko iterambere ryabo cyane cyane ari ukurinda ubuto bwabo areka kwishora mu ngeso mbi cyane cyane z'ubusambanyi ndetse no kuba bararikira ibyo batarabasha kugeraho kubera ko batarabasha kugira ubushobozi nk'ibyo wambwiye babashukisha iyo umuntu yihanganye akicara akiga agatekereza ibyo byose abigeraho kandi mu buryo bworoshye ubuyobozi bw'akarere ka Gisagara kandi buvuga ko ibi bizakemurwa n'uko abayobozi bafatanyije n'ababyeyi bazashobora gusubiza mu ishuri abana bose baritaye kimwe mu bibazo bibaraje ishinga ari nabyo bavuga ko biri gutiza umurindi ubwiyongere bw'abangavu bakomeje kwishora mu bwomanzi. Pacifique Ntakirutimana, TV10 mu karere ka Gisagara.